Ishyano ricitse umurizo, n'akataraza abari hano bo bazakazana. Muti byagenze bite rero? Abanyeshuri bo mu kigo tutari buvuge amazina yacyo bagaragaye mu mafoto bagaragaza ukuntu bagize imyenda y'ishuri yabo, bayikataguye, bayikoreyeho ibyo bashaka. Ibi nyuma yo kugaragara ku mafoto, RIB ndetse na polisi hamwe n'ubuyobozi bw'iki kigo bano banyeshuri bigagaho babyivanzemo, abanyeshuri barafatwa ngo bakurikiranwe ku byaha baba bakoze byo gukata iniforume zabo. Ntabwo iki cyaha kibarirwa mu gukata iniforume, ahubwo iki cyaha kibarirwa mu cyaha cyo kugumura abandi. Muti byagenze bite rero? Abanyeshuri muri kubona hano ku mafoto, nyuma yo gusoza amasomo batabonye amanota bifuzaga kubona, byaje kurangira rero basubiye kwiga. Bari bazi ko bari bwimuke, birangira batabimuye, birangira iniforume zabo bazigize kuno muri kubona, barazikatagura ye, bazikoramo ibyo bashaka. Yewe, ibi bisa nko kwigaragambya. Ibi bimeze gutya nyuma y'uko RIB ibibonye n'ikigo cyabo kikayibona, ikigo cyabo cyahise gihamagara inzego z'ubuyobozi byihuse ngo zize zibafashe gukemura ikibazo cy'abanyeshuri bagize iniforume gutya. Byatumye rero abayobozi bashinzwe ubugenzacyaha bo muri RIB baza gukurikirana iby'iki kirego, hanyuma basanga ngo abanyeshuri impamvu bakoze ibi ngo bari bazi ko ku manota babonye bazimuka, ariko rero nyuma yo gusanga barabasibije, niyo mpamvu bahisemo gufata iniforume bakazikatagura gutya. Ibi rero byaje gutuma batabwa muri yombi, aho bashobora kuza ngo gukurikiranwaho icyaha cyo kugumura abandi. Muri make bashobora no gukatirwa n'ibiba birebire. Muti iki cyaha gikurikiranwa gute rero? Ubundi iki cyaha, kuba umuntu yakata imyenda ye ntacyo bitwaye, ariko gukata impuzankano cyangwa n'igisa n'impuzankano ariko zifite isano aho zihuriye na leta ni icyaha. Ibi rero noneho iyo bikozwe bigamije akantu gasa n'imyigaragambyo cyangwa akantu gaturutse nyine gafitanye isano no kugumura, biba byamaze kugira icyaha, biba byamaze kugira icyaha. Niyo mpamvu rero RIB yabyivanzemo, abanyeshuri ngo bakurikiranwe. Bagiye gukurikiranwa kuri icyo cyaha bashinjwa cyo kuba bagaragara mu mafoto bari kugumura abandi, ndetse banakurikiranyweho icyaha cyo gukata iniforume zabo. Icyo cyo kiraza kuba kiri ku ruhande, baragishinjwa ukundi, ariko icyo baba bari bukurikiranyweho cyane ni icyaha cyo gukata iniforume hagamijwe kugumura abandi. Abanyeshuri rero bo mu kigo runaka tutavuze amazina, namwe muri kubyibonera ku mafoto ukuntu bagize iniforume zabo. Ibi ntabwo ari ibintu bikwiye abanyeshuri, ndetse nawe wumvaga uteganya kuzabikora, nuramuka ubikoze uzamenye ko uri gukora ibintu bigize icyaha. Muri make ko uramutse unabonywe ushobora kuba wabihanirwa. Abanyeshuri rero nimwirinde, nimwirinde, ntuzitwaze ngo uri umunyeshuri ukore ibintu ushaka. Noneho by'akarusho iyo wamaze kugira imyaka ibyo ari byo byose uba ushobora kuba wabihanirwa. Rero icyo twababwira ni uko aba banyeshuri bagiye gukurikiranwa n'inzego zibishinzwe, bakurikiranyweho ku byaha bakoze, hanyuma nibamara gukurikiranwaho ibyaha bakoze baraza guhanwa bakurikije n'uburemere bw'icyaha bakoze, ndetse bahanwe bakurikije nyine bijyanye n'icyaha bakoze uko kingana. Twebwe rero turi hano turakomeza tubakurikirana amakuru y'aba banyeshuri, turakomeza tubarebere bakimara guhanwa cyangwa ibihano byabo bikimara kujya hanze, turaza guhita tubabwira. Icyo ngusaba we, kanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo iyindi video igisohoka ujye uyibona mu ba mbere. Ikindi wibuke gukanda like. share and comment. Impamvu tuba turi kuvuga ibi ngibi, tuba tugira ngo usakaze ano makuru ku bandi bantu, nabo babashe kumenya ibiri kuvugwa hanze aha. Njye rero wabagezagaho ino nkuru nitwa MP Official. Mukomeze mugire ibihe byiza, turabakunda. Nongera kubibutsa, nyamuna nyamuna, inkuru nijya igushimisha ujye uyisharinga kuri mugenzi wawe, kandi uyisharinzeho nawe umubwira kandi subscribe, kugira ngo dukomeze twubake umuryango mugari w'umuyoboro wanyu Amashyi Yose. Duhure muri video z'ubutaha. Ciao ciao.